ngo hano niho hantu nkuru umugati kuri ubu butayu bwawe birakemuka nuko ngiyo nahageze mu rugo iwanjye ntaha byakemutse kuko hano hantu makuru iki umugati imbaraga z'Imana we imbaraga. Haleluya. Amen. Z'iby'Imana impaye impereza message zibikomeye nukuvuga Imana igiye kubabagira ibibyibushye mizina rya Yesu. Imana irababagira izibyibushye nawe ageze imbere y'Imana ngatahe amara masa. Haleluya. Ndumva Imana je t'aime. Oh cherebo ariko Imana iguhaye impamya bumenyi iguhaye amadigri Imana iguhaye digri zo hejuru ndi kubona Imana ikujyanye mu mahanga kwiga ndi kubona Imana nubwo mu ishuri byanze ndi kubona mu ishuri byaranze amanota bacyuraga makeya ariko Uwiteka Imana aguhaye icyo bita Bruce Rayizi ndi kubona ugaragiye we ndi kubona wambaye imyenda nk'iy'abacamanza ndi kubona nk'iy'abacamanza n'abavoka ndi kubona bakomeye bakugira imbere bakagwa mw'izina rya Yesu ashyira ubuhanuzi mw'izina rya Yesu mu mavuta ya 7 icyo mvuze kiba ko kanya icyo mvuze kijya mu bikorwa umuhanuzi w'Imana umubatiza Imana iravuga mbonye ubaye mwavoka byakira imizina rya Yesu. Uzibuka ituro nubwo uri umunyeshuri ituro ryawe zizagenda ryunguka uko uzajya wiga umwaka ukabona amanota menshi ujye uzigama ituro ku buryo nukora imishahara 3 ya mbere uzayizanamo icya 10. Haleluya. Ibyo urabikora nta kwihorera wibwira ko ngiye mpanye nawe ariko ibyo wakoze byose nzabikugaragariza mbiguhanye. Mwiriwe muvandi. Mwiriwe neza. Ko mwatangiye kare? Nazindukiye hano umwana w'amasaha nyine. Imana ishimwe ubwo ntageze njyenyine. Ahubwo hari n'abandi bari kuza ariko ndabona batinze. Ariko haracyari kare. Tukihoza n'Imana kugira tugiye mu mwanya Imana ikora biradutangaza na n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzino kw'iby'Imana ishaka aribyo nkwiriye gukora ariko icyo nzino kw'iby'Imana ishaka aribyo nkwiriye gukora urugendo ntago ndabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuciturizwa ibyago biriho kandi aribyo mu gihe gito
aragabura aragabura Yesu aragabura Imana iragabura n'ukuri Imana igira gute iragabura aha hantu ni ikibuga ni isoko ry'Imana yampaye kuza nkirirwa umunsi ukira ubundi nkabona abaje gusenga bose nkajya mbahanura nkakura umugati hano akarima kanjye kari mu butayu haleluya ariko iyo naje hano ndanezerwa kuko hano hantu niho hantu nkura umugati aha niyo nahaje nitonze haleluya uzasobanukirwa byose mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane dufite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane hano hantu ni kenshi nahaje nashorewe ni kenshi naje kuri uyu musozi ntanamba ariko bitewe n'impano y'Imana indimo ngira hano ngatahana akawunga k'abana ngatahana ibirayi by'abana bivuze ngo kuri uyu musozi kuri ubu butayu bwa birakemuka nuko ngo iyo nahageze mu rugo iwanjye ntaha byakemutse kuko hano hantu makuru iki umugati nuko hari ijambo rijya rimfasha riri muri Matayo Matayo 11:25 muri iyo minsi Yesu aravuga ati ndagushima data mwami w'isi n'ijuru w'ijuru n'isi kuko wahishe iby'abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato ni koko data kuko ariko wabihishe byose nabihawe na data kandi ntawuzi umwana w'Imana keretse se kandi ntawuzi se keretse umwana w'Imana n'umuntu wese uwo mwana w'Imana ashatse kuyimenyesha mwese abarushye n'abaremerewe aho hantu niyamamare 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 mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwere kuba abagaragu banjye munyigireho iri jambo ngo mwese abarushye n'abaremerewe kuri uyu musozi bikemukira ahangaha ni ukuvuga ngo urushye wese uremerewe wese ajya agira hano ubundi asanga umukozi w'Imana umubatiza isaha y'ubuhanuzi ihita ifungurwa ako kanya hanyuma ibyo byose mbimubwire nanjye nyura umugati haleluya nubwo nta bantu barinjira mu butayu ariko nzi yuko amaronko ndi buyabone mu kanya ndaza guhanura yego mwese urushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwere kuba abagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremerewe ni ukuvuga ngo iri jambo ahubwo umuntu ndaza kubona ndahita ndimusobanurira iri jambo ndarikuramo ibiro 25 by'akawunga iri jambo ndaza kurikuramo ifiriti ndikuremo inyama kubyo sa kose uko babangana gute uyu munsi ntago bancika ndayabarya niyamamare niyamamare icyubahiro ni cy'Imana icyubahiro ni cy'Imana icyubahiro ni cy'Imana icyubahiro ni cy'Imana
Mana duha imbaraga. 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 Imbaraga z'Imana we. Imbaraga. Mana duha imbaraga. Imbaraga z'Imana we. Imbaraga. Mana duha imbaraga. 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 Imbaraga z'Imana we. Imbaraga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Reka twakire umugozi w'Imana ndabona yahageze. Amen. Umugozi w'Imana. Imana kare. Amahoro. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Ni iby'umugisha kuba mpuye namwe ko namaze ibirometero byinshi ndiho ngenda, ijwi ry'Imana rinyobora ati genda ujye aha nawe urahasanga abantu basenga. Ni ukuvuga ngo Imana koko ivuga rimwe ikongera ikavuga kabiri. Yakomeje kumbwira ko hano hari abantu bari gusenga bayambaza Imana, bityo nanjye niko kunyohereza hano kuko mbafite message mbangeze hano. Haleluya. Tubishimire Imana. Amen. Mu busanzwe nitwa umubatiza, pastor umubatiza, cyangwa se bikemuka nonaha. Ni pastor umubatiza cyangwa se bikemuka. Nuko ngo message Imana impaye ibikomeye, impeza message zita zisohora ako kanya, ntabwo impeza message zinzanye. Hallelujah. Haleluya. Numvishije ubwo naturukaga ino hirya mu kibaya kino hirya, numvaga muri guhimbaza Imana, hajya numva umuriro w'Imana uri kugenda unkura, umuriro w'Imana ugenda unkura. Oh Sherbo, je t'aime. Amina. Oh Sherbo, Amen. Imana iravuga, Imana irakora. Haleluya. Amen. Mwese mwiringire Imana, muyiringire kuko Imana irakora, Imana iravuga, Imana ivuga rimwe ikongera ikavuga kabiri. Ndavuga Imana ivuga ibyigira gute isohoza. Simvuga Imana ivuga ibyo munzagira, mvuga Imana yo mu bintu bikorera ako kanya aho ngaho. Nuko ngo ikintu cyose Imana inyujijemo ako kanya bigira gute birasohora. Bivuze ngo buri wese message afite, mutangire mwitegure, mutangire mwinjire mu bindi bihe by'ubuhanuzi, mutangire mwinjire mu yandi mavuta, kuko icyo Imana igiye kumbwira aka kanya si icyejo, si n'icyejo bundi, si icyo munzagihe, ahubwo murabicyura byose. Nuko ngo message z'iby'Imana impaye impereza message zibikomeye, nukuvuga ngo Imana igiye kubabagira ibibyibushye mu izina rya Yesu. Imana irababagira izibyibushye, nawe ageze imbere y'Imana ngatahe amara masa. Haleluya. Nawe ageze imbere y'Imana ngatahe amara masa. Mwongere mutereka gakorasi gatuma njya mu bihe, uti igiciro cy'Uwiteka kiri hano hantu, mwongere murimbe kano gakorasi ati Imana imbaraga, hanyuma duhimbaza Imana. Yego, ninde uri mu mavuta yo gutera korasi? Mana duha imbaraga. Mana duha imbaraga. Mana duha imbaraga. Mana duha imbaraga. Yewe imbaraga. Imbaraga z'Imana we, imbaraga. Mana duha imbaraga. Mana duha imbaraga. Mana duha imbaraga. Mana duha imbaraga. Imbaraga z'Imana we, imbaraga. Imbaraga z'Imana we, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano we, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Yesu wanjye, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Oh Sherbo, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Nimucyote we, nimucyote we, Sherbo, nimucyote we, oh Sherbo, nimucyote we, oh Sherbo, oh Sherbo, oh Sherbo, Nimucyote we, nimucyote we. oh igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Oh igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Oh nimucyote we, oh nimucyote we, oh nimucyote we. Imana iravuga, oh nimucyote we, Imana ibabwire. Oh igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu.
Oh, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. igicaniro cy'Uwiteka Oh, Sherebo, ni mucyotewe. Sherebo ni mucyotewe. Sherebo ni mucyotewe. Ni mucyotewe. Ira Sherebo, ira Sherebo, ira Sherebo. Oh, je t'aime, je t'aime. Oh, Sherebo, oh, Sherebo, oh, Sherebo, oh, Sherebo. Nimwumva uko Uwiteka Imana ivuga. Oh, Sherebo, oh, Sherebo tindabazi. Oh, Sherebo kandi ndabakunda. Oh, Sherebo umugisha wanyu mwawucyuye. Oh, Sherebo, oh, Sherebo, oh, Sherebo. Imana ndi kumwe namwe. Oh, Sherebo, oh, Sherebo. Buri wese ku ruhande rwe. Imana iraje. Imana iraje mu byanyu. Imana iraje kumwe namwe. Imana iraje kumwe namwe. Ati munyizere ko nkomeye. Munyizere ko mvuga nkasoza. Ati ngiye kubakorera ibitangaza muri aka kanya. Uko mwageze ahantu mwandirimbire nanezerewe. Ariko ndaje buri wese ku ruhande rwe. Haleluya. Ndiho ndabona abantu bikorera imigisha yabo. Ndiho ndabona buri umwe wese yikorera imigisha ye. Mwakire imigisha. Mwakire imigisha. Amavuta yo muri dimansi ya 7. Ndikubona imigisha yanyu. Ndikubona bamwe batwara amamodoka. Ndikubona abandi burira indege. Oh, Sherebo. Oh, Sherebo. Ira Sherebo. Rado Sherebo. Oh, domaine zame. Oh, Sherebo. Sherebo domaine. Oh, ndiho ndumva ijwi ry'Imana. Ndumva umucyo w'Imana. Oh, Sherebo. Mwese mwakira ibitangaza byanyu. Imana yavuze ngo murambure amaboko. Buri wese uko agiye gufumbata ikiganza cye. Bamwe bagiye gufumbata amaviza, abandi bafumbate kontake, abandi bafumbate amazu. Haleluya. Abandi bagiye gufumbata amadiplome. Ndikubona Imana. Haleluya. Mwakira ijambo ry'Imana. Mwakira ubuhanuzi bw'Imana. Boni kubiteka Imana yavuganaga namwe. Ndikumva Imana imbwira ngo buri wese muhanuriye ku giti cye. Uko mwaje siko mugira gute, siko mutaha. Ibitangaza by'Imana murabicyura kuri uyu musozi. Nkuko mwaje ku musozi bikemukira ku kanya. Nkuko mwahuye n'umuhanuzi umubatiza birakemuka. Ni nako ibyanyu bigiye gukemuka. Haleluya. Tera haleluya twumve. Haleluya. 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 Ndumva abadayimoni barafashe igihanga cyawe. Dayimoni yafashe igihanga cyawe uburyo guteza gusarara. Uyu mudayimoni ndamwishe. Mu izina rya Yesu. Uyu mudayimoni umufata mu mihogo agatuma sarara. Mu izina rya Yesu. Toka dayimoni. Uyu mudayimoni umuteza gusarara. Ndamirukanye. Imana irambwiye ngo reba hano. Imana igukoreye mariage. Imana igukoreye mariage. Nubwo ngo bitari byoroshye Imana igize gute ikoze mariage. Wari ufite umukunzi? Wari umufite? Ariko wabonaga biri mu gacu ibyo gukora mariage. Nuko ngo Imana igize gute ikoze mariage. Witegura ubukwe. Yo haleluya. Mubandi Imana yanyerekaga ko bafite kontaki. Nawe nabona gurimo. Ugenda witwaye. Haleluya. Imana ari amakonti yawe ifunguye. Imana nubwo nta kazi ufite, Imana igufunguriye konti izajya yinjira amadolari. Haleluya. Imana ifunguye konti izajya yinjira amadolari. Ugiye gutunga idolari, amayero. Mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Akira ibintu byawe. Akira. Ujye wibuke ituro. Ni ukuvuga ngo nonaha kuri uyu musozi nani ukwiye gutanga ituro. Twagiye kundi. Haleluya. Umva ukuntu Uwiteka Imana ivuga. Witwa nde? Witwa Sifa. Yo, haleluya. Ndumva Imana. Je t'aime. Oh, Sherebo. Umva Sifa.
umva sifu kwiteka Imana ivuganye nawe. Wigaga wari umunyeshuri ariko Imana iguhaye impamyabumenyi, iguhaye amadigiri, Imana iguhaye digiri zo hejuru. Ndi kubona Imana ikujyanye mu mahanga kwiga. Ndi kubona Imana nubwo mu ishuri byanze, ndi kubona mu ishuri byaranze, amanota bacyuraga makeya, ariko Uwiteka Imana aguhaye icyo bita buruse urayizi? Ndi kubona buruse. Nyuma ya buruse ndi kubona impapuro nyinshi, shirebo, ndi kubona impapuro nyinshi, ndi kubona ugaragiwe, ndi kubona wambaye imyenda nk'iy'abacamanza, ndi kubona n'abavoka, ndi kubona abakomeye bakugira imbere bakagwa. Ashyira ubuhanuzi mu izina rya Yesu muri dimansiyo ya karindwi, mu mavuta ya karindwi. Icyo mvuze kiba ku kanya, icyo mvuze kijya mu bikorwa. Umuhanuzi w'Imana, umubatiza. Imana iravuga, mbonye ubaye umwavoka, byakira mu izina rya Yesu. Uzibuka ituro nubwo uri umunyeshuri, ituro ryawe rizagenda ryunguka. Uko uzajya wiga umwaka ukabona amanota menshi, ujye uzigama ituro ku buryo nukora imishahara 3 ya mbere uzayizanamo icya 10. Haleluya. Yego. Haleluya. Ndumva Imana iri gukora. Mundebe mwese munyitegereze, murabona amavuta y'Imana ari gukayangana kuri njyewe. Imbaraga z'Imana ziri kunyurira, imbaraga z'Imana ndi kuzambara umunota ku wundi. Imbaraga z'Imana zamanutse. Shirebo. Shirebo. Umva wowe. Ni wowe Imana. Niwe Imana itahiyeho. Imana itashye mu rugo iwawe. Imana itashye mu rugo iwawe. Imana irakugendereye. Haleluya. Imana ikwaguriye ubucuruzi. Haleluya. Ndikumva Imana. Vaya hano, hagarare hano. Imana reba hano. Reba bagenzi bawe. Imana ikwicaje n'abakomeye. Haleluya. Byakire. Imana ikwicaje n'abakomeye. Haleluya. Imana ikwagura iki? Ubucuruzi. Shirebo. Utindi kumwe nawe. Nubwo ubucuruzi bwawe buciritse, Imana irakwaguye. Ndongera ndakwaguye. N'izina rya Yesu. Shirebo. Ndakwaguye. Mwohereje mu mahanga kurangura ibivuye Dubai. Ndakwaguye. Mwicaranye n'abakomeye. Haleluya. Bagiye kujya bakureba, bagira ngo uri umushoramari, ushora imari mu nganda. Shirebo. Nubwo mbona ahantu ucuruza ari mu kabotike gatoya, Imana ikagukuyemo. Imana igize gute ikagukuyemo. Ikindi cyane ikintu ukwiye kumenya, ikintu ukwiye kuzirikana yuko ukwiye gutanga icya 10 muri iyo botike. Icya 10 ukagukana ibiro 25 by'akawunga, n'ibiro 25 by'umuceri, ukazana umukozi w'Imana. Ndikumva amavuta y'Imana, ndikumva wumva nanezerewe, ndikumva. Shirebo de mango. Ndumva uraguriwe, ubonye imisoro n'izina rya Yesu. Haleluya. Ubonye imisoro. Ikindi kandi ntuzigere uhomba mu izina rya Yesu. Imana iguhuje n'umubatiza, bikemukira ako kanya. N'Imana ikora, n'Imana irema, n'Imana inyuranye ibihe, n'Imana inyuranye ibihombo. Ikintu ukwiye kumenya, nk'uko Eliya yageze kuri wa mupfakazi agasanga asigaranye agafu gake. Nturi gusingira. Umva.
yo umva umugisha wawe kuki ukuri kure umugisha wawe kuki uri kuri kure ngwino hano umugisha wawe kuri kure oh shirebo mango shirebo de mango oh shirebo je t'aime oh shirebo ndi kubona utari gusingira umugisha wawe umugisha wawe ndi kubona mu birometero umugisha wawe ndi kubona mu birometero uti humura ko waratinze gushaka umugabo uti ninjye wabikoze kuko umugabo wawe ari kundi mugabane umugabo wawe ndi kumubona mu mahanga oh shirebo uti umugabo wawe ndi kumubona mu mahanga ndi kubona Imana ikuruje indege ugiye kurongorwa mbonye Imana ikwambukije amahanga mbonye umugabo wawe umusanze mu mahanga iyo za Burayi muri Canada ndi kubona umugabo wawe ari umudogiteri akira umugabo wa izina rya Yesu mutangire ibirori kuko umugabo we namuteguye oh haleluya umugabo namuteguye ezwa ibiganza byawe nukuvuga ngo mutegura ibirori kuko nakwejeje ukivuka ngutoranyiriza kurongorwa n'umunyamahanga w'umuzungu yo haleluya nuko mbona uri kure y'umugisha wawe nukuvuga ngo haguruka abumva icyo Uwiteka Imana avuganye nawe hari umugenzi ugiyeho nuko ngiye kugukorera icyo bita deliverance ngwino tugende muri deliverance ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko mwanya nawe rwose ariko nzaguhana mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana